Hanyuma nanone muri Kina Music umunsi wejo barashyira hanze umuhanzi kazi mushyashya yitwa Zuba Ray bazahita banamurika EP yitwa Igisabo. Mu biba byinshi cyangwa se gahunda ziba nyinshi babantu batigwa gahunda z'umwaka burya kureba ubu ngubu turarimo kuzitegura muri aya mezi yasike umwaka waramusize rimpamvu nka Kina Music iravuga bati dufite neringabo ariko naho ndi bundimo kumukurikira neringabo arahari ariko dukeneye n'umuhanzi kaze uza akaba ari muri Kina Music ari Knowless ariko afite gahunda nyinshi ziremereye afite urwego amaze kugeraho n'agari wa muntu uzaza ngakora indirimbo imwe ayirukankeho muri promotion yayo agomba gutegura album ku buryo nyine avuga ati mbere imyaka ibiri atema album iyo mariya imyaka yindi ibihara ariko nanone bakeneye undi muhanzi basedinga ku isoko ry'umuziki w'u Rwanda urimo kwirukanka cyane bakeneye kujyana naryo nago rijyane naryo bakoresha umuhanzi umwe bivamvasemo kuzanamo undi muhanzi nago bari bubureke gufatirana iki gihe cyane ko ari n'ibikorwa byabo bigihari bavuga bati reka tuzane n'undi muhanzi mushya abari kumwe na neringabo none uko bakomeze gusunika izina nka Kina Music niyo rebo mu Rwanda dufite imaze imyaka ingana gutya igira irenga icuye kurenga 10 na yindi nabasha kubikora izindi ziraza zigakora zigatya zigenda ariko ingi n'imaze imyaka yose so kumwe bakomeze basigasire legacy zabo hagomba kuzamo n'undi muhanzi ugomba kuzaza nyine ayunganira mu bahari cyangwa se ibindi bikorwa abandi bahanzi bakoze banyuze muri iyi rebo Kina Music uzatuza mu muhanzi yitwa Zuba Ray adutse muri indirimbo ye ya mbere ubwo zabakoranye yitwa Igisabo kwa gatanu ku munsi w'ejo ubwo gahunda izabiha